My God. Guhera ku wa mbere ndahinga, ku wa kabiri nkahinga, ku wa gatatu nkahinga. Iki ni ikibazo ko nakira. Aha. Amafaranga ujya kwiyafite nk'igiceri cy'ijana, barageze hakurya. Rero buri munsi n'agasuka mpinguye, mpinguye, mpinguye. Mana, kuki abantu bahagukira izindi? Aha. Icyo ni ikibazo buri wese yakwibaza. Ibyo bintu dukeneye tuzabiganiraho kuri Edo Comedy, tuzabifatira umwanya tubiganireho, mutange za comment, mubivugeho, tuzabiganireho. Oya, ntabwo tuzahama duhinga duhinga, twarabirazwe, ntabwo bibaho. Yewe, tuzabasobanurira neza nitonze, cyangwa se Edo Comedy arahari, azabaha wishize mwumve ukuntu ibintu bimeze. Dukore sawa, ntari mubisharingeho n'ama comment menshi, mugaragaze ibyifuzo byanyu, ubundi tuzabaha igisubizo. Hello, iyi ni Edo Comedy. Sha, Abanyarwanda banjye bose bagiye bakora subscribe, ndabashimiye kandi ndabakunda. Si Abanyarwanda gusa, hari muri Uzbekistan, hari mu Burusiya, hari ibihugu byinshi nzagenda mbamenyesha. Gusa mwarakoze, thank you very much. Ndabakunda cyane. Ciao, ciao.